Nya, sasa reka twikomereze. Umukobwa afashe urugendo agende. Nya. Yamuhereje yameta. Mbere yuko agenda, amusubiza yameta ye. Nya. Umusore arayakira. Ei, baburetse kugenda, baburetse kugenda. Bosco. Cyeze washofela. Ati. Meta yange nta kibazo. Ariko ndagira ngo nguhereze inzu. Amuhereze inzu. Nya. Umusore we numukira afite amafaranga. 我已经打算跟我姐回老家了。阿弟，你那么喜欢姐，突然发出我们俺这里可都收了个父母的邮件，我北京的，哪个不得过土了？阿姐，苦哈吧？我没办法在一个没有梦想的地方追逐梦想。穆斯拉，别忘了，你不能离开这个城市。阿姑，那可能父母的邮件，还有你最爱的。 abantu bibahanga muri uyu mugi muri Beijing baragukunda cyane nago waho uva ngo waho uva ngo baterane ya birababaje cyane sasa bavuzura hangawe aracyakora ubushakashatsi ku bintu bijyanye nibya kayo nibagiye izina rya ariko mwihangane erega nasomye amagambo yo hasi ibyo bizina byawe kufata birangora sasa ku ruhande aha niho twatugeze wey wey gipfunze wey ruwaje warwana yakubise Bosco atonsezanyije yuko uzamwitaho ukamurinda kuko utegeze urindi jambo rya wawe mukinga we ati byari bikomeye kumwitaho byari bikomeye nago byari byoroshye nago inzi ijambo ryawe nk'umugabo nta kindi cyabaye aha niho twatugeze rero twarahuye sasa nta kindi cyabaye ati izi nomero ziwe za telefone inomero ziwe za telefone我在努力，我的输出罢了。加油喂！你可把没事。加油喂！刘杰很爱。啥时候我哭不个喂？阿拉苏嘛不里听个就是，阿玛干不要苏木苏拉杰那个副歌，阿提斯杰那个不就跟我们是农民？阿提乌不给，我们哭不个压力一分，我们苏拉卡巴马子。哈哈哈哈哈！伊米托米拉哈，那今天加班，把这把干那个麻烦的没？阿提诺米罗斯。 Ya yishanga mereza izo nomero zose tumuhamagare zemereza aka kanya tumuhamagare byararangiye narabyibagiwe namwikuyemo kayiwe ndabizi nibyo wakugira byose nago wamukura mu mutima wawe niwamukuramo nago wabihagarika nago wabishobora ati imyaka itatu ni myinshi ntiyigeze ntekereza ntiyigeze anamamagara ni gute nge namwikuramo imyaka itatu ni myinshi yarangiye bagiye bameze nk'aho atanyitayeho yarebye nomero nta kindi cyabaye yafashe nomero arazica arazica umukobwa yabaye ikihe mu buzima amaze gucaho muri iyi minsi bumaje kumwigisha byinshi ya nta kindi cyabaye nomero yarazijugunye nomero arazijugunye karabaye mama we yewega yewega gitinyiro ndatinyitse mbabazi yarumiwe mbabazi yarumiwe nk'umuntu wabateranyije uyu niwe uhetse ibibazo byose yafashe za nomero arazifata neza cyane nk'umuntu mukuru arazifata arangije atangira kuba yagerageza kuziteranya ya nomero yaraziteranyije yaraziteranyije agize gutya abona telefone hakurya ye afata telefone alo yewe niha ase kayo we kataza kukureba uba batekereza icyo ahari aba yumva yuzuye sasa umukobwa agize gutya yabonye umusore agize gutya yabonye umusore yaragarutse gitinyura yari yigarukiye mu kazi
umusore yaraje babazi akoze akazi kose aramuhamagaye amurangiraho umukobwa ari sasa dishi cyanari yishanga babazi yarigendeye urugo yasenye wagize n'umutima wo kurwubaka nta kindi cyabaye umusore yaraho yamuzanye ati yo ni ifoto yawe iyo nagukumburaga niyo narebaga umusore ni umushushanyi niyo yamushushanyirije dore urukundo nyarwo icyo ari cyo bantu mubona mu maguru urukundo ni iki dore urukundo icyo ari cyo niyo mpamvu bakise kubwo urukundo ndagira ngo urebe ibi amwereka ibi ngibi yahise kugerageza afungura amadirishya agira icyo amwereka ya ndakeka uraza kubikunda ngwino hano urebe sasa umukobwa cyane aregera imbere ibi byose nibyo nagusezeranyije nari narakusezeranyije ko nzakugurira inzu nakugurira buri kimwe ati hano nuko hareba hegereye inyanja tuzadufata akayaga inyoni twumve rwose ijwi ryazo ni ahantu heza ni ahantu heza umukobwa arabirebye asekaho ya iri jambo ni byiza ku ruhande umukobwa arabishimye agize gutya akuramo imfunguzo ati izi ngizi bifate ni imfunguzo z'inzu yawe kobwa karabaye mpamba we karabaye ibintu nakekaga umukobwa we asafata imfunguzo arajijugunya arazijugunye nya kobwa abaye nk'ikihebe muri iyi minsi ubwo ugerageza kwiyahura sha ati ndabona iyi nzu itaba ikiguranwa cy'imyaka igera kuri itatu ntabwo bishoboka igihe cyose narerye sasa nababwiza ukuri ari undi mukobwa yabyumva kubi atagukunda n'umunsi n'umwe yatavuga ati bw'inzu yabonetse tugende tute dukora ubukwe atagukunda ariko urabona uyu mukobwa icyo ashize imbere si iyi nzu si ikindi ahubwo ni urukundo ati nanjye aho ndi aho naragiye ntabwo nagusize ahubwo isura yawe yahoraga inza mu maso ati uko usasa umukobwa we we ni ifi ati ifi dore ukuntu irira kubera wowe ifi irarira umukobwa we ni ifi umusore n'amazi kimwe kibuze ikindi kirapfa ifi yibuze amazi irapfa naragukumbuye cyane umbabarire erega ndi ifi wowe ukaba amazi nagufite nabaho ne ndefi ifi ni ibingibi wayikoresha dore amarira y'ifi washakamo ifi yabirira dore sasa n'umusore yararize ifi y'ikigabo indi ifi y'ikigabo ati ubu byose byararangiye reka byose tubireke nta kindi cyabaye umukobwa afashe umwanzuro aragiye sasa umusore yarabibonye yewe yarabirebye yewe aramubona agenda afata imfunguzo aramwirukankana cyanara aragiye nya sasa umusore akuza kujya firime imodoka yaramwambaye we yaramwambaye firime yewe data we hey nabyo mbonye neza mama we umusore amukugenda we imodoka yaraje iramwambara firime musore parika hasi muri kaburimbo karabaye mama we yewega gitinyiro ndatinyitse umusore aguye hasi umva uburyo umutima utera mukobwa wari bamuriye umusore aguye hasi umusore ari hahandi yumvishe umukobwa amuhamagara ijwi rivugira kure karabaye mama we